Hani kombona udatuje tuzumbwire cyakubabaje kundakare ninjye wabiguteje bibabara ngukunda uruhebuje mu bakobwa niwe mbonera kanya ndagukunda kaza sinakubanje kanya mura nigenge se nindi cyadutanya simba nshakubona uzinze umunya baby reka kwigunga habona bonyu barusha uburanga ufite agaciro nk'akifaranga yeah yamani right hano I sink the trigger I see the trigger right hano nabwiye ngo araririmba kandi arahogoza niba ari byo ko kubyemeye ubwo ngo gushaka kunyomoza yamaze kuhagera nawe ni I sent the trigger abantu mwanyuze kuri Facebook page mwari mwamaze kumenya umuntu ngiye kwakira bwa mbere ku nshuro ya mbere ni umusore twa I sent the trigger urabona ko ameze neza sasa uno musore maze kwakira ubutumwa burenga nka 50 muri kino cyumweru cyahise iki ngiki dusoje gusaba indirimbo za I sent niyo mpamvu nahise ngira amatsiko kuvuga ngo uno musore ngomba kumuzana nono live mukamubona abasabaga indirimbo ze mukagira n'ibibazo mu mubaza kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza namuzanye uyu munsi urabona ko ameze neza umusore waganguje ni kiboko afite right hano reka nizere ko abakunzi ba I said the trigger mwese mwamaze kubona ko yamaze kuhagera ibintu n'amahoro bari bamaze iminsi bakunyishyuza amana karibu mu kiganiro murakoze cyane ndabashimira cyane kandi akabazanye n'ikintu gishyashya abantu baramaze iminsi basaba indirimbo bomereza indirimbo nendeka ya I said the trigger nkababwira nta mashusho turabona ariko ndatekereza indirimbo yamaze kubonerwa amashusho reka dutangire na I said the trigger I sent kuba icyo wahisemo injyana ya hip hop cyangwa se kurapinga kugira ngo ube wakwinjira muri muzika nyarwanda ok urakoze nk'uko bivuze ubundi njye natangiye music yanjye natangiye kwiyumvamo kuba naririmba kuva kera nyine umwana ndirimba nko muri korali urabizi abadive nyine amakorali y'abana bagiye bagira ibintu nk'ibyo natangiye kuzajya ndirimba nkiri agapeti umuziki undimo ndazamuka ngeze no muri secondaire naririmba urumva nararihimbaga guhogoza of course ariko naje kwiyumvamo hip hop icyo gihe ni umuntu bita Rewine wanyinsipiye icyo gihe Rewine yari arimo arazamuka muri cya gihe cya Amelie kiriya gihe icyo gihe hari hagezweho ibintu mu masegonderi byo kuinterpreta iyo nainterpretaga nkumva ukuntu flowing twajyana numva nari maze no gufata ama lyrics yabo numvaga ngira numva rap injyemo none ikindi cyiza cya rap buriya nayikundiye ni injyana yoza umutima sibyo ni injyana uvugamo ubutumwa bwose byose nta na kimwe uciye ku ruhande n'ibintu byose life ivuga story yo muri life to kandi ndavuga ni ngomba kugira ubutumwa nanjye mbe natanga kuko buriya injyana ya rap itandukanye n'abantu bahogoza sibyo n'abantu baririmba buriya abantu baririmba uzarebe n'ama lyrics n'ama content y'indirimbo zabo aba ari nk'amagambo atarenze nko muri 100 ariko uburyo iyo urebye ufashe lyrics za hip hop yaba ari amagambo menshi rero kuba wavuga ikintu cyose uko kiri biroroha muri hip hop kurenza uko wayihogoza rero ndavuga ngomba kuzajyana nanga ubutumwa nk'umuhanzi w'umunyarwanda nkabugeza ku banyarwanda mbishije mu njyana ya hip hop niyo mpamvu hip hop nayishyize imbere cyane no guhogoza nabikora ko hari indirimbo yanjye nshyashya igiye gusohoka nyine mba ndi no guhogoza kugira ngo nereke undi muhanzi ntabwo agira limit ahantu hose arahagira yakigaragaza ko urabizi ko abantu bose badakunda n'ibintu bimwe kuri kugira ngo n'abandi babakunda umuhogoza babe biyumvamo I sent urumva umuhanzi I sent yo ni muntu ki right I sent tutarajya kurebanza turi imbere muri iyo ndirimbo uhogoza tubanze twumve uko niba bizajyamo I sent twamaze kumenya muri hip hop tubanze twumve niba no muri R&B bizajyamo ok ubu ngubu ntabwo ijwi rimeze neza ariko nshobora kuba nagerageza ngerageze mbese nakoze icyaha tell me cyo kuba narakunze no sinakoze icyaha cyo kugukunda utagakwiriye gukundwa yamani urumva ko umuhanga w'ukuri ibyo aribyo byose aririmba rapa akaririmba afrobeat akaririmba na R&B I said the trigger arahari urumva ko none dufite n'ikintu gishyashya azatuzanira mu minsi iri imbere reka twizere ko I said the trigger tuzamubona muri R&B kandi abikora neza cyane reka twigendere rero I said the trigger niryo ari watangiye muzika yawe ubu ngubu urabona muzika ikumariye iki ubwira abanyarwanda umwaka winjiriye muri muzika nyawo ukavuga uti ngiye kwinjira muri muzika njya muri studio ugakora indirimbo niryo ari byabaye ibyo ngibyo ok nk'uko nakubwiye nabikomojeho umuziki natangiye kuyumvamo
kuva kera ariko nagiye muri studio bwa mbere cyo genda byibuka mu gihe niba producer bitaga Camero kimuzi cyo gihe nari ngeze nko muri 3e mu secondaire cyo gihe ndabyibuka cyo gihe cyaje cy'amakranka aragezweho nyine kiraye nibwo navuze rikamba ubundi nabaga nyine nandika izo lyrics na beat dukubita kuri pipitre ibintu nk'ibyo nyumvamo ko naririmba ariko nagiye muri studio bwa mbere muri demisi cyo gihe ari kungira yari collab ya petite twiganaga tuvuga reka tubanze dukore cyo gihe Jay Polly yari marazamuka nawe yari ari mu itsinda rimwe gutya navuze yatware niganaga nyine tunakompeta ku maflow mu kigo batuzi ku bantu biza ifotike bose barabizi noneho icyo gihe na muri demisi songaho nibwo nagiye muri studio bwa mbere ariko nabwo numva ubwoba ari danje ariko navuga yuko natangiye gukora music yanjye biri professional ho muri demisi disc kwa click nibwo nagiye muri studio none uvuga ngiye ukoze iyi ndirimbo ni ndirimbo yitwa boss icyo gihe boss di click nyine akiri muri unlimited atarambuka yes ifite amashusho aya ni amashusho boss turirimbiramo twumva indirimbo ya mbere ya I said the trigger yitwaga boss ukuntu yari imeze ya ni ingoma cyo gihe boss nyine twashaka kuvuga mu boss nyine akuntu boss agukoresha sibyo mu gihe cyo kwezi kwapfa akugira ngo akwishyure agasanga arimo arakurya scene sibyo kandi noneho kandi urumva wenda niba uri umupapa famille agukeneye abana gushobora kwirukana ariko boss kugira ngo akwishyure akakurya scene rero ni message twatambutsaga kugira ngo ba boss bajye bita ku bakoresha ku bakozi ba akakurya scene yaman ngatuye go flow into ari kunayi kubitaga arumva ni yakera ne birumvikana ye wambwe koko kukize hari kunyigiraho bize kugira ngo unyikize uneje ndwara nakize bukene n'inzara biranize komeza unyiteze I send the trigger aho tujye para kuvuga gweza bigize umwuga komeza unyiteze nza kurya makuni nshake nzagegereza amafaranga yakomezeho nk'umusatsi ariko nkwishyize utwanjye ukantera utwatsi naguze ku byo utera witeze inyatsi nza kurya makuni nshake nzagegereza right ya ni flowing yangi nza kurya makuni nishake nzaje gereza umusore wumva ko ibyo ari byose afite impano hari imana afite uno musore ngiye kuri nge mbona ko nyabuneka abantu mamu ufite agafaranga uno musore yakubyarira babyita hariya ngo kubyara amazi nk'ibisusa yamani yakubyarira akantu uno musore yitwa I said the trigger yakoze indirimbo zitandukanye nkitwa Nendeka ayino yatuzaniye yakoze yitwa utumafuha yakoze yindi ari kumwe na G Bruce n'ubundi ndumva yakoze n'indi yitwa ibyondo ku birenge man ibyondo ku birenge yo ndaza kuyisubiraho neza ariko reka tuzane twigendeye n'utu tubazo dutandukanye abantu mushaka kubaza I said the trigger ibibazo bitandukanye umurongo urafunguye waduhamagara turakwakira cyangwa ukanyuza ubutumwa kuri WhatsApp ubundi ukamubaza ikibazo icyo ari cyo cyose wumva yifuza I said the trigger ni iki wumva waje cyangwa uje guhindura kuri muzika nyarwanda kuko ndatekereza ufite umwihariko wawe ufite tageti ufite n'ikintu wifuza kugeraho ese ni iki wumva uje guhinda kuri muzika nyarwanda nibura hakagira umuntu abandi bantu bakavuga ati hari indi mana ikomeye yitwa I said the trigger ije mu muziki okay urakoze cyane kubwanjye unkora music ngira ngo mbe nakwambuka u Rwanda nambuke nikota matsimbi kugira ngo nyine mbe nazamura ibendera ry'igihugu cyo nicyo cya mbere iki ni cya kabiri impinduka navuga ko mfite muri music nyarwanda by'umwihariko mu njyana hip hop bana rukuna abaraperi babazi ngo wenda hari isura mbi bafite n'urugero ngo bakoresha ibiyobyabwenge abandi ngo ya imico myinshi bavugaho ya ndashaka ko ugiye kubwanjye hari indi sura nshaka kwerekana mu njyana hip hop ko ibyo ngibyo yego bizangura ndabyumva ni intambara ikomeye sibyo ariko ndabizi neza abantu bazajya banyigiraho barebe se koko ko twumva bavuga ko abaraperi bakora biriya bintu n'iki n'iki ese ko tubona isente batari komeza ni ukuvuga ngo bazanjye nangiraho ikindi nerekana isura nziza kujya na hip hop ntabwo ko abaraperi bose ari abana babi sibyo nta n'ubwo nuko bakufata ibiyobyabwenge bya bikoresho bikaze nk'uko babivuga sibyo ahubwo nuko abumwe agatukisha bose ariko nabundi impinduka zo ni nyinshi muri music mfite muri music yanjye mfite nko kuzamura injyana hip hop nyarwanda by'umwihariko tukageza ikota amasimbi tukaza tureka kumva za bongo gusa twumva na hip hop y'inyarwanda niyo mpamvu gerageza kubona isenti ndimo ndafloyingira nko muri rap sibyo ni new school
ngira nkashira muri afro ndabizi neza ko abana badakunda ibintu bimwe sibyo wa mundi ukunda afro cyangwa ukunda zouk sibyo azabasha kwiyumva mindset sibyo ari nakunyinda nagura imipaka yanjye urumva urabizi ko East Africa akenshi nyine amaflo nyine ari yabari gucuruza yibona njyageze kuba na afro ingiramo kugyango nagure imipaka nagure ni soko right reka twumve uyu muntu cyo ashaka kubaza I said the trigger Goodrich TV hello Yelo Ongere ijwi tuninde tuvugana uherereye he? Ndakomeye cyane ninde tuvugana? Eh Kelly umuntu wawe yaje. Uzangurira? Nze kukurabura. Umva? Abantu umwe umuntu asiga kubwira ugahita umubwira ati ndi muri momo. Ngao giri kibazo baza I said the trigger. Arakumva giri kibazo umubaza. Karame. Ya nimeze fresh sana kabisa. Murakoze cyane. Okay, ibice ndabihorana gusubungu na imbaza niye video ya nyishasha nise ntendeka. Ariko nawe rero batuyamisha. Ndabizi nyine ariko turagerageza gukora kugira ngo natwe nako tuba tworohewe urabizi. Music ni fight ariko nyine umuntu agerageza akakora uko iyo bwabaga kugira ngo yaba fans batamubura cyane. Sorry? Ongera ijwi. Muri uyu mwaka ni intego I said that we got fit reka gusubize. Okay, intego zo ni nyinshi ariko intego nyamukuru nuko nazamura izina rya I said that trigger bakamenya I said ni muntu iki kuko hari abantu benshi babumva I said banamubona gutyo bataramenya neza sibyo ndashaka none kwigaragaza. Ya nka nakora itandukana n'abandi baraperi b'abanyarwanda. Urakoze cyane. Sawa Kelly. Sasa tugomba kwisiba nge nawe. Waramunyishyuje none dore nguyu. Tayari ndi muri momo. Umva. Kelly sawa rero none no indirimbo ndabizi ko buri gihe usaba indirimbo za Icent ndaza guhereza akarimbo gashyashya tuzane kitwa ntendeka sibyo? Sawa umunsi mwiza. Nawe urakoze cyane. Ubutumwa bwo buracyaza ari bwinshi ariko tugiye kwinjira mu kanya ka reality time mu kanya gusa reka manze nibareze Icent the trigger ikindi kibazo Icent. Muziki nyarwanda harimo abahanzi benshi kandi babahanga arabaririmba rap arabaririmba hip hop nyayo arabaririmba afrobeat R&B ndetse na reggae n'izindi njyana zitandukanye. Sasa harimo abahanzi bakunda akazi kabo hari n'abatagakunda kamwe munako twabihisha. Niki kuri wewe ubona kuko byo yine ndatekereza kuba ukora follow up y'ibihangano byawe ni ikintu cyambere kigaragaza ko ukunda wa muziki. Yes. Kuko ngo ubikora indirimbo ntendeka ntubimbwire simba namenye ko iyo ndirimbo yasohotse wenda ni kubona abanyamakuru banditse cyangwa abona link ngavuga ati ibyo ari byose indirimbo ntendeka ariko ubu abanyarwanda bagiye kwireba kano kanya weho niki niki uvuga ku bahanzi ubona basa nkaho badakunda akazi kabo badakora follow up y'ibihangano byabo. Okay. Burya nemerewe ko abantu bateye gutandukanye sibyo. Hari nk'umuntu ubu uri mu kintu ariko agikunze hano ndi umuntu uri mu kintu kuko yabonye ko yago akirimo cyangwa abona abantu nyine kuko abana nk'utuvuge nk'ubu ngo hari nk'abantu nzi abasani bamwe namwe nzi nyine nago navuga nyine aba yaragiye mu kuko yabonye umutipe biganye yarabaye muhanze bati runaka yarahanze burya gusa ndi gute ngiye naje studio ma nibyo wo numu sibyo hano ndubikora kuko ari impano yiwe ari ibintu muri musibyo rero abantu nago bazita ku bintu kimwe sibyo anaho ndukora music kujya irira abana to ari byo bise yumva hano ndukora music kujya ari nka business kugira ngo imugaburire sibyo umva ko rero ibyo bintu abantu bazabatandukanye bazatandukanye sibyo Icent sinzi urakoze cyane
arakantu mbwe abandi basani batajyaga bambwira ariko akantu nakantu gakomeye urakoze cyane ariko reka manze ngusomere n'ubutumwa no bukureba kugira ngo ture ni barimo ibibazo uyu ngwe yagize ati hey orunera again bwira uwo musore uti wazakoranye na bronze ko byaba byiza bwo arabyumva araza no kugice bivugaho we noise ati ambaka ni anike mudusurize cyane turamukunda azaze kudutaramira muri kaminuza ibutare nkwemereye kugusohokana kugusohokana bro urakoze cyane ninde anike nyamidose uze kunsohokana numbeshye ngweze ati hey I'm Sonia drop me if by Wike Bender ubwo Charles arabyumva ndimbo yitwa Eve ya Wike Bender twagiye hi sent yes ubusubije neza cyane kuri icyo kibazo nari nkubajije ariko reka none tugaruke ku njyana ya hip hop niki gituma injyana ya hip hop cyangwa abantu barimba rapper cyangwa se hip hop bagaragara imico itari myiza ugasanga nibo bari bafatiwe mu biyo byabwenge nk'ubu ngubu umusore witwa Capri Pide Great ari wawa ubutuvugana uwitwa White Monkey ari wawa ubutuvugana ndetse nabandi batandukanye na witwa Baraza na wariyo n'ukubera iki bigaruka ku bahanzi baririmba rap cyangwa se hip hop ugasanga nibo bagaruka muri za kazi biyo byabwenge kandi bavuze yuko ibyo ari byo byose hari n'igihe wenda utarabifata ya niko bimeze ntabwo nibifata ya nago nzoga nanubwo mfata nitana iki niki twitabe cyose nago nyifata sibyo abwo ngusubije kuri icyo ngicyo ntago injyana hip hop gusa numva byavuga yuko ngo nta muryango buri kigoryi mbari gukoresha iryo jambo ariko icyo nshaka kuvuga ni iki ntanjyana nimwe sibyo wende ibyo bitabamo kuko tugarutse nko muri Amerika niba ukurikirana showbiz nakura nayikurikirana showbiz ya state yumva dukoryo ba CBI bakoze ba urumva ukumva dukoryo ba JB bakoze sibyo byose ni swing tugarutse no mu Rwanda n'ose gisa bari hehe nsase umuntu imyarani bise no kuvuga ngo rero ikintu nakubwira ngo usubije neza wende nuko aribo muhita mumenya naho bindi byo ni ibintu byeze sibyo mu byuko rwose ni ibintu ibyo bya bwenye ni ibintu ni ikibazo cyugarije urubyuko muri rusange rero tugarutse kuri music wenda abaraperi wenda bagiye ikintu wenda cyo kutita ku bintu sibyo kankoresha iryo jambo kutita ku bintu mvuga ngaha kunegrije ibintu byose sibyo umuraperi akenshi bitewe nyine na hip hop n'umuco wayo yurebye na state ikuntu babimeze bakumva nka story ya batupa kumva ya za babigi sibyo n'abantu batita ku bintu niyo mpamvu ushobora no kubona nk'umuraperi muhuriye nko mu nzira yambaye n'udukamambiri sibyo kandi rusanzwe umuzi afite nk'izina rikaze icyo ushaka kuvuga ni iki ibintu byabo nago babigira private cyane sibyo mu gihe bitandukanye na Baron nicyo hip hop nyarwanda ibura nicyo kintu kabisa n'icyo abaraperi abonye nabo nyo kuvuga ngo abaraperi ngo nibyo bya bwenge okay simakanye ko hari ababifukoresha sibyo ariko ni kimwe nuko no Maran B nabo babifata ahubwo nuko bitamenyekana cyane a hip hop kaba ari byo baraburiza cyane ariko ni ahantu hose ibyo ni ibintu ikibazo kiba kiriho ariko ikintu navuga ni iki sibyo icyo abanyarwanda bakwiye kumenya nuko abaraperi bose badafata ibikoresho bikaze cyangwa se badafata ibyo bwenge sibyo ati ibikoresho bikaze ahubwo abo umwe agatukisha bose akindi navuga injyana hip hop ni injyana nziza pe message birimo n'ahandi wayikura Icent urakoze cyane ku buryo dusubije reka nsabe kubanga bw'ibyo badufashe badushakiye indirimbo ibyondo kubirenge ubanze urebe indirimbo yitwa ibyondo kubirenge akantu gatoya tureza tugaruka twinjira muri reality time na Icent the trigger dufite ku munsi wa none ntuje kure indirimbo yitwa ibyondo kubirenge bari banayisabye abantu benshi bagiye bayisaba reka umuntu witwa Charles turimo kubanga bw'ibyo atuzamuro gatoya ubundi yongere atugarure tugana muri reality time numusore turi kumwe munsi ariwe Icent the trigger watch this ibyondo kubirenge we'll be back after this song We born it on the Kubi dance. We born it on the Kubi dance. We
boni yondo kubirenge isaha nisaha nanje nagafata men jemere cyangwa byanke buzima ni nkuru simbi nuzi ko wavutse kanta my head is on eating be Emmanuel musifuzi asigaye feeding be shatse wamenya ko haru kujyana kuri gamen pipi gutifite gukena ntakarubuka ese nkubaze ko wakize ni cyo right twagaruse indirimbo ni ibyondo kubirenge I sent twinjira muri reality time ariko iraba yibanda kuri no ndirimbo tuza no kugira tundi tubaza dukeye reality time ibifite umunota umwe ubusubiza yego cyangwa oya aho birimo uko nyo n'ubusobanuro ino ndirimbo ni true story yego ni true story kuri I said the trigger cyangwa kubanyarwanda kubanyarwanda bose na isenta rimo ino ndirimbo yitekereje gute njya kuyandika ni ibintu rimaze igihe mbona nanjye byambayeho ubundi banze menye ibyo ndo kubirenge mvuga nga kumva ngo imbona ibyo ndo kubirenge ntago ari nkabirira abone imvura iguye abantu bakagenda iki cyondo kikakujya ntago ari ibyo mba mvuga ahubwo ari ukuntu umuraperi nyine azimiza agashyira muri slang iyi ni slang yanjye nizaniye tarigiye bakuvura kwa muganga batinze icyo mba mvuga nga rero ibyo ndo kubirenge mvuga nga n'agasuzuguru muri rusange gakorerwa abantu kubiri kose nta muntu urinda akura nta muntu uramusuzugura sibyo akenshi navuga nga ari nko ku bantu bafite ubushobozi cyane abana twita abakire cyangwa se ababose ariko ubuntu nyine abakureye bakabona we warakubiswe urumva akakureba akakurebera ku rutugu sibyo icyo gihe yatangiye kuyakuma ifiyana guciye n'amazi abakubonye ibyo ndo kubirenge sibyo rero n'ikindi tuvuge nk'ubu ngubu nk'umuntu wenda tuvuge ni superstar tuvuge ni urugero ngiye kandi ari umuntu umwe nyine yanabinkoze atuma ino ndirimbo nayo inspire akaza wenda anamubwira urugero musaza se biki ni biki wenda akamutumira nko muri pari runaka akabwira ati sha pari njye nawe njye nyizizamo njye baranzi naragafashe sibyo icyo gihe ambonye ibyo ndo kubirenge cyangwa ukamubwira ati kolabo bava ati mana banakora nawe n'urimo urugero bakubonye ibyo ndo kubirenge kandi nyamara akibagirwa yuko nawe aho ngaho ariho yahereye kandi urabizi ko ubuzima uburyo ubuzima aba ari uruziga aba ari uruziga uva uzareba kenshi n'urugero ndaguha ni umuntu hanze bita Mr. Nice uzi hiti yariye yarayiriye ahandi kabisa abantu bose ariko si ubariye ni message nashaka gutambutsa nshaka kuvuga ngo mbere yo gusuzugura umuntu jya umenya kuri ku isi kandi isi ntabwo ibisakaye anytime wanyagirwa ibyondo bikakuzaho urumva rero ukajya ubona ibyondo ku birenge ku muntu sibyo ku isaha n'isaha rugira niwe utanga kandi akanaka sibyo yes ayisenti urumva reti tayimu yacu ayihisa yiryana umunota wose ayihisa awujyana ariko ndahitamo kubita utundi nka tubiri cyangwa se dutatu ayise de twiga ari mu rukundo oya ayise de twiga nta mukunzi afite yes ayise de twiga afite tatuwaje ku mubiri we ni utatu ayise de twiga hari ubwo apfumuye no I said the trigger ateganya kuzashyiraho Madrid ku mutwe we no I said the trigger akunda kunywa iki ji na fanta I said the trigger umuntu avuze ngo aramusohokanye ku giti cyo ashaka kumugura ibyo yifuza nakayeka bia yahitamo kunywa okay kora nanywa bia nakifatira ji navuze nge navuze bia bia niye bia wangu umuntu agusohokanye ari ushaka kugurira ntago njya nywa bia nge ayisenti urakoze indirimbo ntendeka yiririmbiramo abanyarwanda Charles Sanayi dushakira hafi indirimbo ibyondo kubirenge turaza kuyigarura uyirebe neza ariko reka abanza turimbe mu ndirimbo ntendeka hano yatuzaniye inshyashya tugana ku musozo yes ntendeka akaba ari indirimbo by'umwihariko natuye abasore bose abakobwa n'indirimbo ndagira ngo mbere yuko nyiririmbaho mbanze mbasobanure ntendeka ngamba mvuga ntabwo ari njyewe ahubwo hari ukuntu nibyo ndakubwiye buriya ayisenti agira umwihariko wiwe sibyo hari ukuntu abahanzi nyarwanda bose uzi yago hari undi muhanzi urumva yarimbye ino ndirimbo yitwa gurutse mesaje iri muraje uyumve bose ubusanga ari kurimba bebe uri mwiza uteye neza bavuga ibyiza gusa sibyo ndagukunda narashize sibyo ariko nyamara uzareye mu rukundo haba harimo impande eshatu hari wa wundi utereta bigacamo n'abandi bakubita indobo sibyo babwira ko bitakunda so bizi ndabizi nyamara kandi gusanga nabo benshi urumva
naje kubikicara ndari navuga ni kuki ntabavuganira ari kubundi bari abasore none nkongira nkanagiramo inama muri abashiki bacu mbere yuko uzajya ubwira umuhungu umubwiye ati ntibyakunda sibyo ubanze ushishoze kuko hari gihe waba wibujije umugisha uwo nguwo ukatiye ariwe ufite gahunda waba undi muri kumwe ari uwo nguwo kurya amasini gusa bikarangira sibyo ubwo inama nashaka kugira amanga muyumve neza abanyarwanda mudukurikiye muri aka kanya ino ndirimbo ntendeka irimo ubutumwa muraza kubona na video ngewe mba ndimo ndajya guteta umukobwa sibyo noneho umukobwa nawe akankatira akambwira ati musaza ndi kumwe n'undi muraza kwibonamo mu by'ukuri uwo nguwo nawe aza kumwibeta nyuma akajya kwiyakira namba ku wundi mukobwa ni iki sibyo kandi nyamara ngiye yankatiye urumva naje mugana kandi mwemera pe urumva ikibazo hano kiba kiri impamvu mbabwira rero mu rukundo abakobwa bacu mujye mushishoza mbere yuko mujye kuvuga hoya mubanze mubyumve ikindi mujye mutanga amahirwe rega wasanga wa wundi uri kwiryaho ariwe imana yaguteganyirije yesi vasi ya mbere yatangira ngo ariko sinzi niba nguciye mu ijambo ayisenti hari ubutumwa umuntu anyuje kuri Facebook page reka ugire icyo ubuvugaho uyu nguyu yitwa Eric Isezerano kuri Facebook yagize ati uwo muhanzi yigana Bull Dogg unyihera akaririmbo ka Iglesias bita Do You Know uwo ararenze uwo arenze ku Protos Kajene indirimbo ya Kajene nta handi wayumva uretse aho kuri Goodrich gusa ajye azijyana no ku yandi ma TV naho uwo mutumirwa we ntacyo namuvugaho yigana Bull Dogg iki ni iki ubivugaho ubu butumwa ni iki wabuvugaho cha ndumva ntunguye cyane kuko Bull Dogg izumve style aririmba ni gitu chains ubyumva ariko ngewe ushaje kuba ko Bull Dogg yigana two chains ni gitu chains kabisa ubyumvishe neze nago ni nibintu bizwe na urabizi uri kujijisha sibyo n'urugero sibyo abwo hari ukuntu nyine nk'umuntu bayumva wenda kumva wenda nk'amajwi wenda ari strong ukuntu wenda akumva byenda gusa ko rap n'ubundi bari gutondekanya amagambo reka tureka kubyitaho cyane twigendeye n'indirimbo ntendeka okay ubwo nyine na nago hayo busobanuro hagije ngo ngiye yaman twende Bebura bisi ubwa mbere tubonana ndagusabye mpakanya nshaka ko tuvugana ndakwemera sana nshaka ko dukundana nabonye benshi beza gusa wowe uri umwihariko oh yeah usa n'agasusuruko nkikubona ubwa mbere sinari inkuzi ubwiza bwawe bwanwaye nk'umusazi kuva ubwo nahise njya mu mapenzi none ubu ndifuza kumbera umukunzi baby yeah right hano indirimbo yitwa ntendeka ibisaba n'ibyakunda urukundo rwanjye mfite uwo naruhaye sinamubangikanya ntendeka namwimariyemo ntendeka sinamubangikanya namwimariyemo kundu gukunda kukunda kunda bandi wikwirukira gusigasa ngugusanga ugukunda ninje nyita trigger ndabiziko bitakunda wifite iyo ukunda gusa nanjye kukureka bintera agahinda ndagusabye ntumbwire ibyo kukureka kukikuramo oya ntibyashoboka ndakwinginze please ntendeka ndifuza kubana nawe iteka n'iteka yeah I send the trigger in the building name. In the place of Fidi yeah. Bandem you know my brother and his sisters ladies and gentlemen tukadufite I said a trigger ndirimbo yitwa ntendeka ndirimbo tuzaniye ku munsi wa none nizera kuno musore n'ikindi giye nitumutumira azitabira ubutumire bwacu ijambo rimwe ku badukurikiye tugana ku musozo ndagushimira babashije kumu butumire kuzana na fans banje ndabashimira badukurikiye bose muri akanya ndashimira fans yanjye fan club yanjye the triggers family mwese aho muri much respect ndabakunda ikindi nababwira rwose abantu brand new video yitwa ntendeka mujye muhamagara muyisabe ya mu supporting ikindi mwitegure ama collabs fite muri studio menshi harimo iyo nakoranye na Danny Vumbiri muri studio zasohokeje ubundi niyo nakoranye na Fireman yitwa Hit irasohoka na video nayo nyuma y'icyo no hit kabisa hit eba na send the trigger no mwaka academy dissert no mwaka wanje ngomba kuyobora hip hop nyarwanda jamane yeah. Afashe muri gutya yeah ruho rutoki mundoza muri trigger you know reka yeah. Natwe kugire ngo ntendeka ariko nge nawe mbibwiye nga ntendeka gusindirimba yitwa ntendeka I said the trigger tuzamukanye ndirimbo tugaruka mukanya tukubwira nibindi byinshi tugufitiye dongo ewe this is Goodrich TV my name is Ego Kama Kawira we'll be back after ntendeka song watch this Yeah.
here, yeah. Nothing to fear. Ichongo kundira ntukundi mia. Uri mwiza no wakumbuza, baby wanamfatishije uje guturiza, kukugira nizo swing. You are my everything, you make me wanna love, you make me wanna sing. Umutima wanje uterera mu wawe, gukunda nk'inkimwe uri mano na hawe. Baby girl, uri hiti, bimenye mu mutima wanje uri hiti. Iyo ndembye kumbera umuti, uri hiti OG, simwe ya giti. Uri hiti mu babyeyi banjye, yo mu bajama, hiti ufite wanje niteze kuzima. Mura nkuruka mubaje mapange boss nkakurata Jenita, I sing the trick off. Holy beat, holy beat, give me the beat. Bitu sabanita kunda kuno gwanje fitu wanaruhaye.